Cyakora bari abakobwa baraduhemukiye, batumye ureka gukina amakarita ngo kubera abakobwa. Okay, genda, nta kibazo. Wita se muzehe? Shisha mwana we. Wandangiye waboneye. Mani bro, kansubireyo ntari biturutse. Ntari bisigara ntari. Amakuru y'iminsi? Amakuru ni meza, ntari. Ese mwana, ka kazi bimeze bite? Akazi? Akahe kazi? Kamwakoraga hariya agasimba, ukumbwira ngo murakorera ahantu hari haruguru mu mujyi. Ese shaka akazi rero, wakenewe karapfuye. Chéri, amakuru? Ameze neza. Urakeye? Sha, nawe ntacyo ubaye kabisa. Ubwo uzi ejo bundi najyanye na papa mu rugo, nkasanga wa bro wanjye arimo gukina n'abandi bahungu. Ibintu bakoze, baramureze bahera ku irosheri bageza ku musatsi. Gute se? Ubwo wazanye ka kaboko kawe karekare? Do, nagiye mu kazi, urumva, noneho ndagenda nibetana n'igikobwa hepfo gatoya nyine ku matuwarete aho twakoreraga. Bose aradusanga, ahita avuga ati: "None aha ngaha ihita utaha, ntuzangarukire aha ngaha." Nibwo nahise ngenda. Kandi ubwo urumva byaragushimishije kuba barakwirukanye? Ese wagiye umenya ubwenge mwana? Mbese uwo mukobwa byibuze muracyavuga? Tuvugana se byawe ko nta na telefone ye mfite, nta n'ubwo njya mpura nawe. Kureba ubwo busa bw'umwana w'umukobwa bikarangira unabuze akazi, urumva warungutse? Azize ubujiji bwanjye nyine. Byibuze se muracyavugana watumye wirukana? Watahiye kumurunguruka gusa? Kuva icyo gihe, sinongeye kumubona. Shamugi, urambabaje, mbabaje ntari so kabisa, kuko ubwenge bwawe bupimiye ku kiyiko. Bwawe kubona akazi nka kariya katakuvuna bikarangira ukitesha icyo nzi iki sha. Shaka ni nanjye ubu ngubu ndicuza kabisa, ndicuza rwose. Iyo nza kwimenya ko bizagenda kuriya, mba naravuye inyuma hariya majipo, nkakora akazi kanjyanye. Ntabwo se yagiye inyuma cyangwa uyajya? Ubwo nawe utangiye kunsesereza kandi. Aya. Nawe ntacyo nyibwira. Nese ahubwo mbwira amakuru ya mushiki wawe, muheruka kera. Sister wanjye se hari aho ntari kandi anameze neza. No nzabwire se papa agire aze kunsaba ukuntu tubigenza. Wowe se? Ariko se Ken, kubizi neza ngenda ko turi inshuti kandi kuva kera, wowe ntuzagire ikibazo. Niba ufite gahunda uzaze. Ahubwo se ngaho reka nkwereke shuwadiri, bingiremo ngenda ahita nkurangira akazi. Uzi gahunda noneho ihari? None ku cyumweru tuzirwa mu rugo kandi nawe azaba ahari. Wowe uzaze, urumva, njye nzahita nguha pasi. Ahubwo ako kantu, ubwo nanjye reka ngende mane, dore amasaha yamfashe. Ese wari ugiye? Ngiye mu kazi mane. Cyane nakererewe kabisa, aho ufatiraho nyine. Ahubwo Wowe uracyakunda avoka nka kera se? Oya, ntari binazitse, ahubwo wowe ku cyumweru ubigire gahunda. Ntaribi nzayitanze. Saa turi kumwe. Sérieux se, umva, ni uko utari uhari, baramurebye ahera ku bintu bya ku musatsi, njye birandenga, wumve ngo nigeze anansura. Mbese papa yaraje kugusura? Yaje kunsura sha. Asha, murakunda ubwo se? Basi ngiye kukimutengwa nanjye ngo nze twese tuganire. Nahise mugira ati dusubireyo. Ariko uriya mwana ni n'icyuki pe. Ku buryo umuntu yakubona rimwe agahita atangira gushereka, nubwo ati durakinaga ikarita, yahise abireba, yahise areba umutwe wenda kwikubita hasi areba. Ashira, umuntu yambaye agakanzu kamwegereye, ubona imiterere ahagaze. Afite imiterere ndabyumva chéri, ariko niha agaciro, ahura n'umuntu umunsi umwe ahita asara? Byibuze wenda ariko utuza agaca ruhande, ndakamubwira ati uriya mwana gutya na gutya, njye akaba ari njye mbijya, ariko yahise agwa iyo. Ubwo nyine umwana ariboneye nyine bahuza nawe nyine arabyemera. Yego, ndabyumva, ariko icya mbere ni ukwihesha agaciro, kuko ukuntu Fufu twaragiye tugeze hanze duta ngo mva ngo nabonye ngo bandeba ngo wenga iki n'iki ngo ikarita barazika abigira intambara we. Yasaze yavuye mu rusi. Bindekere, njye nararebye ndumirwa. Badasanzwe bakundana. Nta nubwo bari bazanye vuba ati ni ubwa mbere yari amubonye, ahita asaba bene ako kageni, nta muhungu nta mukobwa. Ase chérie, muri n'abana babi, mupange gahunda yo kwa mwasurana mwenyine mwange kumbwira. Oya, twarahuye gutya bisanzwe nyine, musaba ko yansura, turagenda aransura, ibyo byose byabaye dupanze gahunda yo gusurana nawe twagusura, subize ko tugukunda. Okay, nari gutaha nanjye, basi muzabipange mu kirema. Cyangwa ubutaha tuzaza pe, nzamubwira bureke nabwo tuzagukinira filime yose. Umva chérie, umva nubwo nawe ukumva ko baye nyine turi kumwe. Izi nyine nari nje kukureba, nabonaga imihanda byanze ntanakubuze, kuko nyine tuhari akabazo nari mfite ushaka kunyemurira. Kajyanye n'iki se baganga? Njyewe ndashaka gutega moto, nkabona agatike nshaka. Mpani hari umubebe nyine Mugisha, n'umuzi si umwe twigana? Mugisha ndamuzi, uriya wa peti. Sister we nyine ndashaka kumugwiramo, ariko nta buceri mpagaze wanije nk'umuwataha. Mu watanu ushize sirenge zo noneho ntabwo zo ndi kuzumva, ndari cyakoze kirasetse, nta n'ijana mfite man. Ikarume man. Nanjye wumve man, usanzwe ndi kunywa ubufari man, buriya bufari wumve ati na petit frère umpaye ibiceri by'umugati bari bamuhaye utundi. Naho ubundi rero Farawo, ejo bundi nagiye gusura wa muntu. Wowe ntabwo uzi umukobwa wigeze kuza agasanga turi gukina amakarita kwa Nuze kwa Jimmy, ukavuga ngo ni mubi? Wa wundi wazanye na mushiki wa Jimmy? Uriya. Yewe data, wandi wari wambaye igipira cy'umweru ufite n'ibintu by'isatsi bidasutse. Wivunika n'uwo nguwo rwose. Kagira inkuru rero, mwari muri kumwe? Dore ejo bundi nagiye kumusura, urumva mbega umwana uzi gutanga keya we, mbega umwana witonda, ubu navuye mu byanjye burundu. Yapfushije wa mukobwa yaragu neza neza yagukuriye utabeshya, yagiye wari uri sérieux ngo ni mwiza. Erega urabivuga unishimye koko, impundo ziragwira. Cyakora uzamusukisha iriya misatsi imeze kuriya. Ese ubu ngubu reka mubaze, umubu buriya koko tutabeshye mujye ntamukundiye? Ntabwo wabura kunsebya, wenda kumenyera n'ubundi iyo nipangiye gahunda nishimye ushaka ko mbabara. Umbwize ukuri, ni muremure se? Ariko- Ni inzobe se? Imisatsi isutse neza se? Uracyamusebya. Kereka nawe ko ntajya nterera nta mukobwa. Jimmy, ubundi wazamuretse. Nkomeje nkaguma ahangaha nashwana nawe. Wazamuretse. Reka nigendere ahubwo. Urashaka kumbona uyu munsi? Mbizi neza ko uhagaze ibice, kuko ejo bundi waturikije umuzigo, urabizi, uhita unadutirigarura uracomoka. Akaba ariyo mpamvu nshakamo icyatanu ubu ushaka Ese ko nyigusubiza? Urakinsubiza ndakubonurije. Mahano uragira uje kureba umubebe man, akavumbi kandenze. Ese ubundi agatike kakugarura nangahe? Noneho wallahi icyatanu kirakujyana kinakugarura. Ngende ushaka kugerayo, agakweto kanjye kagisa neza, ubundi nkamugwira nkamurabura, ubundi nkahita nicomokera, nashaka nkarya reggae, ariko nyine n'iki n'iki nta n'ubyumva. Cyaza umwake n'amazi nawe, mwake n'amazi utahura, kuko njyewe nta n'icyatanu mfite. Wenda kugaruka ngaruke n'amaguru, ikibi ni ukujya kumureba narenzwe n'akavumbi wa kintu. None ako niwe uri bukwakire, ahubwo weho ushake n'akamambo ushyiramo amazi. Hani wowe ejo nzahita nyagwa, ndabizi, wenda urimo uravuga ko ari uko yama sinzayagusubiza. Ubwo rero burayanga kayagushyirire. Wari ugiye? Ngiye hariya. Yakoze aza kuvugisha. Mugi, ko waramutse wicaye aho ngaho, wabaye iki? Ngwino hano wicare mubwire. Andi utameze neza? Meze neza, nuko ndi gutekereza cyane ubu ngubu. Ubwo ntibiki uri gutekereza, ko mbizi uba wagera? Ariko noneho niba ndi mu mavuta, niba ari amata, nanjye byanyobeye pe. Eee, Imana ishimwe nimba ugiye kuzajya usenga. Uko uri kubyumva ntabwo ariko bimeze. Ese ni ibiki byatumye ujya mu mavuta kandi? Nshatse kuvuga ko ubu ngubu ngewe ubu noneho ndi mu rukundo neza neza. Uwo mukobwa araba ameze neza, umukobwa wagusuje se? Kuba mwiza ko ni mwiza. Ni mwiza cyane, araba afite amashuri, afite akazi, afite ikimero cyiza. Uwo nguwo tuzamwemera, ariko muri ibyo bitatu nimba nta na kimwe afite, sha ndakurahiye mama ntabwo yamwemera. Rero Katerina, buriya mwebwe hari mu mutazi. Urabizi ko ingo zo muri iyi minsi zisenyuka buri munsi. None se nimba zisenyuka, nawe ubwo wari uzahita rusenyuka? Nyine kandi no kubera ko baba bakurikiye buriya bwiza ngo baba bafite, bagakurikira iki, ayo mafaranga n'iyo mitungo. Njyewe rero ntabwo nakurikiye iki, iyo mitungo bakurikira. Njyewe nabonye ari umwana ufite umutima mwiza, mbona yazubaka urugo neza. Umutima mwiza se barawuzi? Baraje bagusaza. Ahubwo umva, nimba muri ibyo bitatu nta na kimwe afite, ndakurahiye mama ntabwo azamwemera. Cyakoze inama nakugira nyine, gira umubwire ko twabonye ugiye kuduha umukazana. Ese azabyemerera? Gira nyine ubibwiye mama ko watuboneye umukazana. Ntirebera akamuvi rero, niko nari ndi kureba. Gira ubibwire mama nyine. Ndabimubwira. Arabyemeye, arabyemeye, ariko ndabibwira mama. Kateri, bite? Ni sawa. Makuru? Ni meza. Ugiye heza? Ngiye epfo iyi ngiyi, hari umuntu ngiye kureba. Nanjye nari naje kugura amayinite hano. Se waje kugura amayinite yangahe? Wagira ngo uyanemo se? Ahubwo nawe nagira ungurire. Ibaze kwera imana, wikipfusha niho wangurira y'ukwezi wabikoze. Halo. Biteze. Tumeze neza, nta kibazo. Sha nanjye ni uko. None ko nashaka ko nimugoroba twaza kuza guhurira hahandi kuri ka kabari kari hariya hepfo. None se nka sangahe? Ntabwo ari ibirenze, ni nka saa 9. Hagati aho nari ngukumbuye. Sha nanjye ndagukumbuye cyane cyane, ariko ndashaka ko uyu munsi ndi bukubone kabisa. Nanjye y'ijana kuyabona aba ari ikibazo. Umusore nkawe. Ngenda na telefone itagira amayinite. Yego, ubwo se uyitungiye iki? Nyine ni ya mafiyeri y'iki gihe tu. Nagira ngo ugiye kungura nk'amayinite yenda y'ukwezi, sere ndakubonye ndavuga ati Hafi birabaye. Ibintu byaranze. Cyakoze ibintu byanze ahantu hose pe. Ahubwo se we, amakuru ya Mugisha? Sha, Mugisha araho nyine, ameze neza, amusize mu rugo. Uriya ameze neza ra? Ameze neza. Mugisha ubwo duherukana hashize nk'ukwezi ntamubona. Duherukana turi gukina amakarita mu rugo, arangije araduhaguruka, aradusiga, aragenda. Kuva icyo gihe ntawe ndongera kumubona, kandi yagiye abona yahindutse. Sha, hari umukobwa uri kumutesha man igihe cye muri iyi minsi. Ubwo wasanga yenda aribwo atameze neza, ariko mu rugo aba ari aho nyine, turameze neza. Uwo mukobwa se, kugira ngo uwo mukobwa icyo gihe agenda, uwo mukobwa yaje mu rugo ari kumwe na sister wanjye. Ese mpa amakuru, uwo mukobwa basi ni mwiza? Aho ari aho nyine, ntabwo ari mwiza cyane, nyabonaga atarenze. Umva, yaramusajije rero, barabavugana bugake. Aha hababaje ibyacu. Umva, nawe uzamubona, ngeze ko ndi single. Ayo uzamubona, barahari. Ikibazo ni uko uwo mukobwa akiza, bo abari babiri, we na Farawo, bahise bamukunda ari babiri. Farawo ariko we yarajijishaga ntabigaragaze. Shakira umukunzi nanjye se, dore naramubuze. Sha, nzakurangira nyine, nzareba mu bajama mfite kuri phone ndebe ko hari uwo mwahuza tu. Wowe uramufite? Njyewe nyine biba biri aho, abahari ariko ni nk'aho abadahari. Ibintu byaje gucamo, ndumva ari njyewe usigaye. Abasore barahari, uzababona ni benshi. Aha, reka ndebe. Ntarebe, reka njye ngende ngereyo. Sawa, ntarebe. Wari umeze Fofo? Sha nyine cya gihe duhura, duhura karitsiye nyine akwaka nimero, sha numvise nishimye cyane, ariko mbere yo kugira ngo mbikubwire, sha numvaga umutima nyine wenda kumvamo ko ntabwo nakubeshye pe. Sha, icyanshimishije ni uko wampaye nimero yawe. Noneho wakubwira uko nari ifite, ntabwo nari nzi ko wakwemera kuyimpa. Gusa numvaga umutima wanjye uremerewe, numva ni ibintu bigoye n'ukuri. Hari akantu nshaka kukubwira, ari nayo mpamvu naguhamagaye nkakubwira ngo uze kuza nimugoroba, ndagushaka. Nakubwira. Kumva bigoye kubivuga ra? Bwira. Ntacyo nakubwira. Ndagukunda. Yes. Ariko umva nkubwire, ndashaka ko ugira ikintu uvuga kuri ino YouTube turi gukora. YouTube Samu GTV. Aha. Icyo nababwira ni channel nziza inyuraho filime nyarwanda. Z'abana banze kwiba bagakura amaboko mu mufuka bagakora. Yewe muko, ndashaka kukubaza.